Yesu ashimwe. Reka ngusuhuze, nkwifuriza amahoro y'Imana kuri wowe ukunda kandi ugakurikirana Byuka Urabagirana umunsi ku munsi. Ukuboko kwiza kw'Imana ni kuboneka ku buzima bwawe, imbaraga z'Imana isumba byose zikomeze kukugaragaraho, Imana ikomeze kukwiyereka, ikomeze kukwihishurira kandi ikomeze kukurwanirira muri byose. None turi ku wa kabiri, tariki 4, kwezi ni ukwa munani, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Uyu munsi muzaniye ijambo rikubwira ngo humura, nubwo watawe, abantu bakagutera umugongo, ariko dore Imana ikugaruye uri inyenyeri. Haleluya! Abantu baragutaye, abantu baguteye umugongo, abantu barakuretse, babona ntacyo uzamara, babona ntacyo uzavamo, ariko Imana ikugaruye uri inyenyeri. Abantu nubwo barwanyije ubuzima bwawe, ariko dore Imana iguhinduye inyenyeri, dore Imana iguhinduye umugisha, dore Imana ikugaruye uri umuntu udasanzwe. Haleluya! Ha, Imana ishimwe. Tugiye kurebana ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Abacamanza, ibice byaho ni 11. Turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere. Nuko Yefuta w'Umunyageriyadi yari umunyambaraga w'intwari, kandi yari umwana wa maraya, kandi Giriyadi niwe bamubyaranye, ariko umugore wa Giriyadi amubyarira abahungu. Abo bamaze gukura birukana Yefuta, baramwerurira bati: "Nta mugabane ufite mu bya data, kuko uri umwana w'undi mugore." Yefuta ahunga bene se, ahungira mu gihugu cy'i Tobu, aturayo. Maze Yefuta ateranya abantu b'inguguzi, bakajya batera abandi. Hahise iminsi, Abamori barwanya Abisiraheli. Nuko Abamoni bakibarwanya, abakuru b'i Geriyadi batuma kuri Yefuta ngo: "Ucikuke uve mu gihugu cy'i Tobu." Baramubwira bati: "Ngwino ube umugaba wacu, tubone uko turwana n'Abamoni." Yefuta abwira abakuru b'i Galiyadi ati: "Mbese si mwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data? Ni iki gitumye muza kunshaka ubu, kuko mubabaye?" Nuko abakuru b'i Galiyadi basubiza Yefuta bati: "Igitumye tuguhindukiriye ubu ni ukugira ngo tujyane, tubone kurwana n'Abamoni. Nitumara gutsinda, uzaba umutware wacu, utware abatuye i Galiyade bose." Yefuta arababaza ati: "Nimunsubiza iwacu kurwana n'Abamoni, Uwiteka akabangabiza, nzaba umutware wanyu koko?" Baramusubiza bati: "Uwiteka abe umuhamya hagati yacu nitudasohoza ibyo uvuze." Yefuta ahera ko ajyana nabo bakuru b'i Galiyadi. Nuko abantu bamugira umugaba w'ingabo n'umutware. I Misipa niho Yefuta yavugiye ibyo yavuze byose imbere y'Uwiteka. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Nakubwiye ngo uyu munsi nkuzaniye ijambo rikubwira ngo nubwo abantu bagutaye, ariko ugiye kongera ugaruka uri inyenyeri. Uyu Yefuta baramutaye. Yefuta bene se baramwanga, baramujugunya, baravuga ngo nagende, ngo kuko ngo ni umwana wa maraya utavuka mu bana Giriyade yari yabyaye. Urumva, Giriyade yari afite umugore mukuru, ariko ngo ajya kwa maraya, abyarayo umwana yitwa Yefuta. Uyu Yefuta rero ngo ageze mu bana ba Giriyade, bamaze gukura, baramwirukana bati: "Genda, ntabwo uzarya ku bya data." Ariko ndagira ngo nkubwire ngo umugambi w'Imana ntuyoba. Umugambi w'Imana ntuyoba, umugambi w'Imana ntiwibagirana, umugambi w'Imana ntusaza. Yefuta ngo aragenda, ngo ajya mu gihugu cy'i Tobu. Ngo amaze kujya mu gihugu cy'i Tobu, aragenda yiturirayo. Ngo ariko Bibiliya iravuga ngo ntiyatuyeyo gutyo gusa, ngo ahubwo yashatse abandi bagabo b'inguguzi, mbega yashatse abandi bagabo bazi kurwana b'abanyembaraga, ngo bakajya batera abandi, ngo bakabarwanya kandi bakabatsinda. Dore rero abantu b'i Galeyadi bagire gutya babe baratewe. Imana y'amahoro itugirire neza. Bamaze guterwa, Abamoni barabatera, ngo barabakubita koko. Abanyagaleyadi babona bati: "Turapfuye, ibintu birakaze." Imana itugirire neza. Ngo ariko bumva amakuru ko umuhungu birukanye Yefuta hakurya arimo arakora ibintu bikomeye. Reka nkubwire, abantu birashoboka ko bakujugunya, abantu birashoboka ko bagukuraho amaboko, ariko uri inyenyeri. Imana yakugize inyenyeri. Byashoboka ko abantu bashaka kuzimya iyo nyenyeri, ariko ntibazayishobora. Bashaka kuzimya umugambi w'Imana ku buzima bwawe, ariko ntibazabishobora. Abantu bashobora kurwanya ikiri muri wowe, ariko ibyo ntabwo bazabishobora, kuko icyo Imana yashyize muri wowe kirahambaye. Icyo Imana yashyize muri wowe ni kinini, ni kigari, kiragutse. Haleluya! Uri umuntu udasanzwe, uri umunyembaraga, uri umuntu w'umunyamaboko. Reka nkubwire, icyo Imana yakuvuzeho ni kinini, icyo Imana yakuvuzeho ni kigari, icyo Imana yakuvuzeho ntabwo abana b'abantu bazapfa kugishobora. Reka reka, ntibishoboka. Haleluya! Wowe ihagararire gusa. Abantu bakurwanya, ariko bihorere usenge. Abantu bakurwanya, bihorere ukore, bihorere ugumye ube imbere y'Imana. Yefuta rero ngo baza kumushaka, arababaza ati: "Niki gitumye muza kunshaka? Mwaranyirukanye, none uyu munsi mubonye mwugarijwe, muje kumpamagara ngo nze kubafasha kurwana." Baramubwira bati: "Turarahira, ngwino udufashe kurwana, nidutsinda Abamoni uzaba umutware wacu tuyobora." Nyumvira, umwe birukanye, umwe bataye. Haleluya! Ijambo ryo rirambwira ngo ibuye abubatsi banze ngo niryo ryagarutse rihinduka irikomeza imfuruka. Hari igihe abantu bakwanga, hari igihe abantu bakureka, hari igihe abantu bakwikuraho, hari igihe abantu bareba bakabona ntacyo uzamara, bakareba bakabona ntaho uzagera, bakareba bakabona ntaho uzigeza. Ariko ndagira ngo nkubwire, ibuye abubatsi banze ngo rijya rihinduka, rikagaruka rigahinduka irikomeza imfuruka. Haleluya! Rigahinduka irikomeza imfuruka. Ndagira ngo nkubwire rero, nubwo watawe, nubwo wajugunywe, ariko ndagira ngo nkubwire, nubwo bagutaye, bakujugunyanye n'umugambi w'Imana, bakujugunyanye n'icyo Imana yavuze kuri wowe, bakujugunyanye n'icyo Imana yagambiriye. Ariko Mana, hari ikintu Imana yagambiriye ku buzima bwawe. Urimo umugambi w'Imana, urimo icyo Imana yavuze, urimo icyo Imana yakugambiriyeho, urimo, haleluya, urimo icyo Imana yavuze. Nshuti y'umusaraba, ndagira ngo nkubwire ngo witinya, urimo icyo Imana yavuze, urimo icyo Data yavuze. Haleluya, haleluya! Imana ishimwe. Uriho, haleluya, uriho umugambi w'Imana, uriho umugambi w'Imana. Imana ishimwe, ndafashijwe. Uriho umugambi w'Imana, uriho icyo Imana yavuze, uriho icyo Imana yakugambiriyeho. Uriho, uriho, haleluya, uriho. Uri umuntu udasanzwe, uri umunyamugisha, uri umunyembaraga. Haleluya! Uri umunyamugisha, uri umunyembaraga, uri umuntu udasanzwe. Data ngufiteho umugambi. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Yefuta baramuta, ariko ngo basumbirijwe baramwibuka. Umwe bataye agaruka ari inyenyeri, agaruka ari we wenyine makiriro igihugu gifite, ari we wenyine makiriro wo kubakiza umwanzi wabo. Imana itugirire neza. Haleluya! Nubwo bantu bakuvuyeho, nubwo abantu bagutaye, uri inyenyeri, uri umugisha, uri urufunguzo, uri icyo Imana yavuze, urimo umugambi w'Imana, kandi urimo imbaraga z'Imana, urimo gukomera kw'Imana, urimo ubutware bw'Imana. Rero witinya, wikwiheba, wikwiganyira ngo: "Mbese kuki bimeze gutya?" Nubwo bimeze gutya, icyo Imana yavuze muri wowe ni kinini kandi kirahambaye. Ngo arabarahiza ati: "Koko ninza tugatabarana." Mana itugirire neza. Kandi ubwo gutabarana nabwo yatabaye ari general. Ariko bandi bavuze ngo ni umwana wa maraya, umwe bavuze ngo ni umwana wavutse mu buryo butemewe, ngo baratabarana, ngo kandi mu gutabarana ngo yagarutse ari general. Ayiwe, Imana y'amahoro ishimwe cyane. Ngo agenda ari general. Haleluya! Abantu barakuretse, ariko igihe kirageze ube ibuye rikomeza imfuruka. Igihe kirageze uhinduke umutsima, uhinduke uburyohe, uhinduke umugisha. Haleluya! Nubwo bakuretse, ntabwo bazi icyo Imana yavuganye nawe. Icyo Imana yavuganye nawe kirahambaye, ni kinini, ni kigari. Haleluya! Mana igufiteho umugambi, witinya. Mana, ndagushima ko ujya urinda ijambo ryawe ibihe n'ibihe, ukarinda n'uwo waribwiye kugira ngo rizasohore. Mana, ndasengera uyu muntu wari unkurikiye. Hari umuntu watawe, hari umuntu waretswe, hari umuntu wajugunywe, hari umuntu wakuweho amaboko, hari umuntu abantu banze, hari abantu umuntu. Mana we, Mana we, Mana we, ndasenze. Aha yibefodre. Mana, garuka ku bantu bamaze igihe baratawe, bamaze igihe barajugunywe mu ngarani, bamaze igihe barajugunywe muri immondice. Abo bantu bagarukeho, Mana. Abo bantu bagarukeho, ubaha umugisha. Abo bantu bagarukeho, ubahagurutse mu izina rya Yesu. Ibyo abantu byapfuye wongere ubizure, kandi impuhwe n'imbabazi zawe biboneke ku bantu bawe mu izina rya Yesu. Ngakomeza gukora ibikomeye, komeza kwigaragaza, komeza kwiyerekana, komeza kubamba amahema, kandi komeza guca inzira ahatari hari inzira. Kuboko kwawe kwiza kw'imbaraga kugumye kuganze, imirimo n'ibitangaza bigumye bikoreke, kandi ukomeze kwiyerekana, kandi ukomeze kwigaragaza mu izina rya Yesu, amen. Imana iguhereze umugisha. Sharinga ubu buhanuzi, sharinga byibura abantu batanu. Ukibusharinga, Imana iguha umugisha. Oherereza abantu batanu ijambo ry'Imana. Ukibikora, ngusabiye umugisha. Kora subscribe niba utarayikora, kanda like, comment yawe ni ingenzi. Imana iguha umugisha. Ukuboko kwiza k'Uwiteka kuboneke kuri wowe. Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje. Shalom, shalom.